ikintu nje mbona gikomeye cyane nkuko Imana ari yanabinyeretse ubwasohoye bwobwo numva nta nabisubiramo cyane Imana ari yanyeretse ibintu bikomeye byagomba kuba mu Rwanda n'ibyago bikomeye byagombaga kuba mu Rwanda ibyo nayo bitambukije ngira ngo ninge bahanure na president wari uriho ibyo urupfu rwe arapfa ibyo byaratambutse nawe byo nahanura uko abantu bazapfa n'abazabica bari mu nsengero byose byaratambutse ibyo navuga ubu ngubu nahanuye muri leta yacu y'ubumwe n'iryo jambo titre kwari kubwira abantu ko amaboko ya marayika ari mu kirere arambuwe kugira ngo abantu bihane bababarire batababarira hagapfa kimwe bibiri bya gatatu hagasigara kimwe cya gatatu kuba rero tumaze imyaka 22 nta byago bikubise Imana yabonye ko hari intambwe yatewe iyo ntambwe rero niyo nashishikaza abanyarwanda twe twakomeza gutera kuko hakurimo ingingo nyinshi ariko cyane cyane iki Imana ibigambiriye ibishaka gukiza abanyarwanda ishaka no gukiza igihugu abanyarwanda rero nibaze dufatanye dusenge Imana nibaze dufatanye tubabarire abakoze amahano abishe batera intambwe basaba imbabazi ariko tubikore mu kuri haveho teatre kuko ikinamico niyo ryatuma ibyago bigaruka iyo kinamico rero Imana yakunze kuri nyereka n'ubu iyo ndyamye Imana irabigaruka ikambwira tudura abanyarwanda bari mu ikinamico bari muri teatre ari uvangwa arihana yabivugira muri gereza ni ikinamico ari uvangwa arababariye bamwe ni ikinamico ariko si uko batari n'ababikora mu kuri hari ababikora mu kuri ariko icyampa bose twese tukabikora mu kuri niho Imana urebye yababarira cyane igihugu ikababarira n'abanyarwanda kugeza ubu ngubu Meshaki umuntu yamubona atamushatse Meshaki ni umugabo arubatse atuye Kicukiro ugeze centre niho dutuye ahahoze isoko turi munsi y'isoko ikindi nkuko nakubwiye hari ministeri ikorera hari igikondo niho tuba turi kenshi niho tubarizwa ariko cyane ushaka mu rugo yambona ku Kicukiro na adresse izwi ndubatse mfite umugore mfite abana barakuze bariga turatuye urakoze cyane urakoze namwe ndetse nawe ibyo nahanura uko abantu bazapfa n'abazabica bari mu nsengero byose byaratambutse ibyo navuga ubu ngubu nahanuye muri leta yacu y'ubumwe n'iryo jambo titre kwari kubwira abantu ko amaboko ya marayika ari mu kirere arambuwe kugira ngo abantu bihane bababarire batababarira hagapfa kimwe bibiri bya gatatu hagasigara kimwe cya gatatu kuba rero tumaze imyaka 22 nta byago bikubise Imana yabonye ko hari intambwe yatewe iyo ntambwe rero niyo nashishikaza abanyarwanda twe twakomeza gutera kuko hakubiyemo ingingo nyinshi ariko cyane cyane iki Imana ibigambiriye ibishaka gukiza abanyarwanda ishaka no gukiza igihugu abanyarwanda rero ikintu nje mbona gikomeye cyane nkuko Imana ari yanabinyeretse ubwasohoye bwobwo numva nta nabisubiramo cyane Imana yari yanyeretse ibintu bikomeye byagomba kuba mu Rwanda n'ibyago bikomeye byagombaga kuba mu Rwanda ibyo nayo bitambukije ngira ngo ninge bahanure na president wari uriho ibyo urupfu rwe arapfa ibyo byaratambuye nibaze dufatanye dusenge Imana nibaze dufatanye tubabarire abakoze amahano abishe batera intambwe basaba imbabazi ariko tubikore mu kuri haveho teatre kuko ikinamico niyo ryatuma ibyago bigaruka iyo kinamico rero Imana yakunze kuri nyereka n'ubu iyo ndyamye Imana irabigaruka ikambwira tudura abanyarwanda bari mu ikinamico bari muri teatre ari uvangwa arihana yabivugira muri gereza ni ikinamico ari uvangwa arababariye bamwe ni ikinamico ariko si uko batari n'ababikora mu kuri hari ababikora mu kuri ariko icyampa bose twese tukabikora mu kuri niho Imana urebye yababarira cyane igihugu ikababarira n'abanyarwanda kugeza ubu ngubu Meshaki umuntu yamubona atamushatse